lie down in a green pastures. He led me beside the still waters. Breakfast. Niba Imana yagushoboje kubyuka usoma ijambo ry'Imana, urahiriwe kuwiteka. Kandi nanone niba bitagukundiye, wigira impungenge, reka ngufashemo ndi gusomere. Icyo ngusaba no kunteza amatwi ukaryumva, kugira ngo ugire impamba y'umunsi igufasha uyu munsi wose. Niba utarakora subscribe, ni inkunga ikomeye waba uduteye ukanzeho, hanyuma Imana yo mu ijuru ikaguha umugisha. Dushimiye kandi abakomeza kutwereka yuko turi kumwe, abatwishyuza yuko tumaze iminsi ntacyo dukora, abaduhamagara, abatwandikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mwese Imana ibahe imigisha. Ijambo ry'Imana ry'igitondo, umurongo wo gutekerezaho, Zaburi ya 23, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in a green pastures. He leads me beside the still waters. Ubutumwa bw'ingenzi. Umwizera afite umwungeri udasiba kumwitaho. Uwiteka atanga ibyo dukeneye byose, amahoro, kuruhuka no kurindwa n'Imana. Nta kibura ku muntu wemera kuyoborwa n'Uwiteka, kuko ubuzima bwe bwose buharanirwa n'Imana ubwayo. Uyu munsi wibuke ibintu bitatu bikurikira. Icya mbere, Imana ikuyobora mu cyanya gitohereye cy'umutuzo n'umutekano. Icya kabiri, ntacyo uzakena mu gihe uri kumwe n'umwungeri mukuru. Icya gatatu, kwemera kuyoborwa muri iyo nzira nyakuri bizagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Isengesho ry'umunsi. Mwami Yesu, umwungeri wacu, turagushimira yuko wita kuri twebwe buri munsi. Uyu munsi utuyobore mu nzira z'amahoro, usubize intege mu bugingo bwacu, utwigishe gukiranuka gukwiye, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana rero iguhe umunsi mwiza wuzuye ituze n'amahoro, aturuka ku mwungeri mukuru Evangeliste Salome Iradukunda. Gushimiye ko wabanye natwe. Shalom shalom.